Nibwabushobozi. Yes, ndindahiro Farias twabikiganira n'indurushundi. Hamwe na Bishop Gafaranga. Sengera ikiganiro witeka bigenze neza. Twasenze turya didose ariko nago twirye dusenyera ikiganiro. Kuko dushobora kujya gusanga imyuka mibiraje. Mu izina rya Yesu. None ugasanga ino muzimu twitambitse. Eh? Eh kandi bijyana umuzimu witwa no gusenga. Ngo hari ubwo ngo wo kurya wapfuye. Oyi wapfuye. Hamwe na didose. No hari n'undi witwa no kwambara neza twabikoze nabo. Eh ahanga turi kumwe na Made in Rwanda. Full mukoko. Ahangaha nta tini nakubwira. Ushaka kwambara neza ukaberwa wambaye imyambaro ya hani wacu Rwanda Made in Rwanda na kindi ni kampani ya Ifako hariya mu cyanya kingandi masoro washaka kurya neza ukambara neza ukoga neza ukoga isabune ya Detrex yes ukameshesha Detrex yego washaka kurya neza n'umuryango wawe ukazajya wicara hari ukavuga utari ko mimi niko bose wallahi yego ukarya didos simugira ngo didos kabanza ukamenye nubundi oya nubundi satani imbara kubwiye ngo uzapfa nabi yurya didos ubwati singipfuye kubera didos singipfuye witeka bigenje neza didos ngira ngo didos ubureta tube dusenga mbere y'usenga mwami imana yego nirukana daimoni wa kigati tunera yesa ahubwo kini kigano tugiye gutangira turasaba kugira ngo abantu baturebe banaduteza amatwi ubahihumure mu mitima kugira ngo we nta muntu senga rya kugira ngo amena cyane turirukana daimoni wa gipinzu wambo papa tisafute yego wabona egaramara sari ni yo yesu wi amina bigende neza daimoni yose kabanze niki bana natwe muri iki kiganiro yego utangirane natwe usozanye natwe turukana daimoni watuma abakirogo yose papa katarupe wa wundi watuma amareza burabado hamagara bigacika uwaraga kubwa numuru na mu daimoni okwiyumva ngo hamagara ushaka kumva kuri televiziyo turamwirukanye mu izina rya Yesu Kristo vugira ngo amen amina ongera ngo jwe jwe ari kindi se ya didos didos rero rukurize ikiganiro ushobora kuza gutsinda didos nta kindi ngusaba andika izi nimero ufite duka ufite alimentation ufite amangazini ariko uracuruza bikanga oya nimba ufite n'umukobwa ukunda agafaranga rangura didos rangura didos wa muntu we wahita umunyongeza se telefone nari ni 0788 68 02 ushobora kutumvishe neza nimba ushaka kurangura wahamagara kuri 0788 30 yego 68 02 bakazi kugeza mvugira ngo aho ngaho tuvugana n'umuntu uhagarariye didos mu Rwanda hose ni Made in Rwanda nakubwiye ngo uyu munsi ni Made in Rwanda ijana ku ijana kandi uwo mugabo uzakwitaba n'umugabo muremure uraho uvuga bikeya ariko utuje uzana kugezaho serivisi nziza mvugira ngo nziza bana babantu bahamagara ukubari kukubwira ngo gutya oya wakubwira ntuzahamagara uvuga ngo mwampaye indirimbo cyangwa ngo mwampaye akazi uzabwira ngo zanira didos ubucuruzi bwanjye butera imbere mu izina rya Yesu bya bihungu byiza byo kuri BTN byarabimbwiye didos akazi turagatanga mwese ntabwo uzi ko ushobora no kudukurikirana uri aho ushaka hose kubera ko ushobora kudukurikirana kuri Canal Plus imenya kino televiziyo yoherejwe n'Imana harya buriya baturebera kuri kanga mu cyongereza cyongereza ni 3:48 cyaho ni mu gihindi sivuze neza kiza rwo uvuga ibintu uri shwa yabyo kuko hano hari abana barimo baratureba se le 3:48 papa eh lakini mini risome ya goma barimo barakubona reka mbanze niki pata kubona imboga mu menyo amina uyu munsi ro murabize neza ni cyakigano ninde urusha undi tugiye kuvuga kuba star babiri wa mbere ninde Bruce Melody wa kabira kaba Mani Marite abo bahanzi bo mugiye guhamagara kuri ya nomero harya yaririmbye ngo iki ya Mani Marite mushoroza we hano hari nibiye n'ingenjara na gideni niko kura mu bagabo ukandavura amarira wahinda gukayahindura ugatura igishaka ku mutima ugakwambugije atangiye kwambagaje kandi ubu ni umuntu ashaka didose ese ubika kuntuza Gabanza ubabwire irandirimbo urumva ngikunyuza mu bagabo urumva ngikuguza mu bagabo ukaremizindi ukajuca mu bihu ukayihindura none yanyibukije yaba arateya kera ariko twabaga tuvanye na papa mu isoko reka ngo history kandi abakobwa ati imbere bari gufatira umusoro wari bagana na ya buri mwaka papa kambwa ati ishora niyo hene turahurira imbere kwakubitanaga ibishokoro yabyuza yo kwepya umusoro wa magana ane yes none muri akanya rero sasa rero tugiye kureba ninde urusho ndi Bruce Melody ndetse na Mani Marite abahanzi b'abanyarwanda nakubwiye ko ushaka kwambara nk'uko nambaye nkaberwa ukavuga uti nabisomye muri dictionnaire kuri page 74 yego
hituhamagara izi nimero muri ifako 0788 yego 4048 yego 11 40 nsubiriremo 0788 ngo 0788 4048 11 ubundi ukajya wambara utambutse hose bakakwifuza kandi wambaye made in Rwanda none reka none reka tumere nk'ababwira ijo nk'abantu kwicumuzima nimba ushaka kugira ngo ubane n'Imana neza amina oye urajye uvuga mu cyongereza cyamwe uremera ukorana mu gikoreye nimba ushaka kugira ngo ujubane n'Imana neza hadale fuck me hi birasaba kwambara neza eta versus style birasaba kujya muri iyi shop batik the papa tika kwicumuzima kwambara nabi la kwambara nabi ndavuga gute imyanda tibale imyenda z'imyenda kwa imyenda utora ngo yahutaze no yarukira kuri iri duka iyi ni company ikora imyenda idoda imyenda meze mu Rwanda eh iri mu cyanya kigana cya masoro vugira ngo masoro masoro ikwambi ku muzima pe amina vugira ngo umuzima ari umudayimoni witwa no kwambara neza Ngenge ngukora nabikubwiye wo fite duka mu rokoreka bashaka kwa yanande yande wowe andikize nimero nazo zivuke mu kibwiriza papa ndagira mabwiriza ukora andikize nimero nimbura umukozi w'Imana ushaka kwica igini amina andika 0788 yego wagera wandika 48 oya izadi dosi Nase wakwambara utariye. Ni zero twagiye. Twagiye no sayo no twagiye kuzadi dosi. Ushaka kugira ngo urye neza. Yamina. Icyo muzima wo kurya nabi. Wahamagara 0788. Yego. Wahamagara 30. Yego. 68. Yego. 02 mugira ngo 02. 02. Bakakwicura umudayimoni wo kutarya. Uzi kwa bibabaje kubona abantu ushobora gusanga hari abana bakirwaye bwaki. Barabarya nabazimu. Nabazimu reka twe twitaba abantu wangu. Eh twa twitaba abantu wangu. Nabazimu bimeze nabaje gizaga yazumu. Sana ari. Yego. Bakwita nduherere papa. Gabanya volume ya televizion ya twe twabasha kumvikana nimba ushaka didose zirahari nimba ushaka kwambara imyambaro myiza cyane ya Made in Rwanda ibintu bikagenda neza cyane ukitumuzi mu kurya no kwambara. Bigende ne. Yego. Yego yego. Mama njia jikunda mvura. Dido siza ba jeshi ho? Na kuzira sijera utichele kuna sasa. Dido si nzira ba jeshi? Wapi? Hadi kizi ni mero. Yego. Zero karibu kumunani munani mero gutatu. Ah. Umunani munani mero gutatu? Mero gutanda tu numunani. Mero gutanda tu numunani? Zero kabiri. Zero kabiri. Basi kujeshi. Ibinu bigende neza cyane. Yego. Hagati ya Mani Martin ndetse na Bruce Melody yes ninde urushundi ariko muri byose mu kuririmba yego ugutambuka yego yego gufata abantu mu gufata imitima y'abafana aha mu kuvara neza Made in Rwanda aha urumva utubwire ngo nuyu nuyu ereka nushaka kubona navuga ati ni nuyu numva nyine nuyu nyine kuri ye ninde urushundi muri bya bindi byose utekereza nuri mu mwitorero pana agafaranga gabaje muri ya televiziyo yatwumvikane Hari mari yumva. Ibisi wabisenge, nabisenge. Agahinda banera. Twagera Bruce Melody mu kikari batwaze tukoresha za dido tumaze kujya papa. Tujente. Nyete da fresh. Komo bere ko ndi fresh. Eh, bimutine neza cyane. Ariko tushatse nko kubisobanura bisobanura iki? Yegera mbere ha fresh. Ufite abana? Oya nako nayo nashaka n'umusiribate. Urumusiribate? Ziramuhaze. Rimwe. Kabiri gatatu mushikiriza didosi ze. Ngizo wazibonye? Wazibonye? Nazibonye. Urakoze Evana dufate utubiringanye fresh. None uje turi uwitonze uvuga ati fadaimoni. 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 Bijibye. Mani Marite. Mani Marite. Ijwi rimwe.
amajwi atanu duhita tuzamuka ariko namuse ntabwo tubuze kubara amajwi yo kuri message oya no guhamagara na amajwi yo kuri hamagara gusa yes message yo tugatwishe ma bisanze mwihangane yego bitempti allo yego gabanya volume ya televizion yatwumvikane neza kugira ngo ijwi ryawe rigororoke ko wariye didosi bakwita nde ngore tuherereye Nyamirambo mu miduha mu mibereshi kuri dialogue hehe cha 40 kuri dialogue mwibereshi kwa Semigabo Jambie hehe kwa divine hagati ya Bruce Melody ndetse na Mani Marite ubona rinde muhanzi ukaze Bruce Melody arabikora Melody ijwi rimwe Mani Marite Mani Marite ijwi rimwe urakoze cyane Disnacks za Didosi urazizi yashaka kwivugira kare Bruce Melody akigendera ibindi bintu mu fundi cyane yes nakubwiye amajwi yo kuri telefone uyu munsi niyo turaza kugira ariko guha gaciro message nizisanzwe message zo nizisanzwe yego ngo nijwi rimwe kuri rimwe kuri rimwe ariko se nabano nabano ari guhamagara ngo tubumbera nta kibazo yego allo Unuko yashakaga kugira ngo abashe kubanza kumenya ko twamwakiri muri seriza bitewe n'uko tutaye yagira ngo yumve ko dufite umudemo no kwibona wo kwibona ko dufata abakiriyo ariko kiragaragara kirazira kwitwara nabi imbere y'abakiriyo muri ya muraba yego kiriya yego kiriya ashako ntibanye fata no mukiriyo mwite yego kiriya Ariko abakiriya bagutwaye umutima bose. None se, oya ntabwo ari umutima banjyanye n'uruhande. N'ibihaha. Reka abakiriya bagutwaye umutima bose. Ubu ngubu turi mu kiganiro bita ninde urushundi. Hagati ya Bruce Melody na Mani Marite. Mani Marite. Ninde ukaze kuhezu. Ninde ukaze. Urushundi. Urushundi. Ninde urushundi. Uruki. Uyata wasanga bavuga ari mu gitanda. Ayayayayayayi ariko ariko waje dushyira akaririmbo kamwe. Twagiye na Bruce reka akaririmbo kamwe. Ka Bruce Melody. Yes. Kandi mu kanya gato turaba tugiye. Tunagiye. Ijwi ryo rya cyari rimwe kuri rimwe. Rimwe kuri rimwe. Snacks ni nziza cyane za Didosi nta zindi ngwitiyemo. Inzoga ni likeri za ingufu gene. Kwambara ni ufako. Yego. Hello. Bimeze bite kiriya? Urakomeye hagati ya Bruce Melody na Mani Marite ninde urushundi Bruce Melody indirimbo ye uzini yihe nyekera fresh umubiri kundi fresh urakoze cyane natwe tukwemera kubi ariko ntari cyo ntashubije ngo nyegera Munyegere nyegere pamagaye Bruce Melody Umubiri kundi fresh ubwo nyina nyirimbwire yo bishatse Umubiri kundi fresh ubwo niho byatera corona Asura muri no corona nk'umugore n'umugabo bazabanyo bate Ariko se sinabonye ngo Yego wa muntu ubwo rufite ibirije ngo yarakize Yego Allo Wararyamye Twagiye na karimbo ka Bruce Melody papa. Tumibutsa ko abantu twabiri kuri ijwi rimwe. Kuri ijwi rimwe Mani Marite ijwi rimwe Bruce Melody itahe wacu ku majwi abiri. Ufa ko niyo yonyine made in Rwanda ushobora kukwambika ibintu bikagenda neza cyane ukavuga uti nambaye nka papi nambaye nka bishop gafaranga ubundi ibintu bikagenda neza cyane. Washaka kurya cyangwa ushaka kugaburira bawe neza kugira ngo umuryango uhora na kanyamuneza n'uje upfukamura mihimbaza uvuga uti mana warakoze kumpa umugisha uhitwa kubita Didosi. Nugeri wawe abantu bakubita ikintu kiswe Didosi umugore nuko nawe uri muri biro ukarye utiri ujya gushaka ama restaurant hanze umuzima Allo Muri tunagana ku musozo ibintu bigenda neza cyane iyi ni BTN TV Yego ikiganiro ni cyegafara Gibano ni ikiganiro ninde urushundi umugezweho na Papi Ndahiro ndetse na Bishop Gafaranga abasaza ba mbere muri uru rwanda Yes Tresor twagiye twese ariko barabitse Allo Mwiriwe neza. Maratoshe. Evana kurusha umunyu w'ingezi. Bruce Melody. Utuye hehe uherereye? Mu karere ka Kirehe. Ubaze nimba akavura kagwa. Akavura karagwa. Snacks za Didosi urazimanuka. Ntago zirahagera.
navuze ko umuntu ushobora kurangura didosi cyangwa kuzihagararira yahamagara izihe nimero uhita utsindira amapaki yawe icuma kakanya ahanga twebwe ibyacu ntibitinda twe tuyaguha ni kangahe eh twazivuza ari gusenga 0788030 urumva 68 Zero kabiri. Zero kabiri. Sinatsi za didosi nka ubundi mwabimenyereye sinatsi za gorilozi. Za gorilozi. Ahari gorilozi hashibutsemo didosi. Didosi. Uburyohe bwo burushu bwa gorilozi. Nizira ry'Imana no mwijuru. Oya turuno cyongero turabakoze Imana tubatwaza. Ntabwo dushobora kukubeshya twabanje gusengera ikiganiro. Ahantu ubwo twababeshya. Amina. Vugira ngo amena. Amena sana. Yego. Bimeze bite? Gabanya volume ya televiziyo yawe kugira ngo tube twabasha kumvikana neza. Yere kwiyumva. Yego. Witwa nde uherereye he? Witwa ngo mu Karongi. Uri Karongi? Yego. Ngo karame Karongi uri nkingi ya mwamba. E Karongi uri nkingi. Ho karame Karongi uri nkingi ya mwamba. Sinatsi za didosi zakugezeho? Didosi warazibonye cyangwa ni bimwe byawe Kindi n'ukuntu iryo hayo Unteye gahinda umuntu ushikira ngumba mu ryo ha Akira rimwe kabiri gatatu gafaranga ari araguhereje Iyo umva mu ryo uhita tubwira Okay Hagati ya Bruce Melody na Mani Marite ubona rinde urushundi Uri koko Ngora Ah Ore kungora Tanzania warabikoze Uri ku kungora Urakoze cyane Watsinze nitwamubonyera Amajwi abaye ane ya Bruce Melody ku njwi imwe rya Mani Marite Umuntu wari baruje kutwinjiza muri final y'ikiganiro tugasemo hoteli tugeze twose gihe w'indirimbo y'umuhanzi watsinze ubundi kabinira mu kibuga wa Matias Kurara ariko bakagishyiraho kungora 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 papa kungora Yebo. Alo. Yebo, bakwita nde? Bani tu wineza Korodina. Wineza Korodina, wera nayo Korodina. Mera ha munya kabana nda mbaro simana pasi. Eh? Wineza. Ebana bimeze fresh ibintu ni bomba ibintu ni fresh sana ufo kiba yatwambitse tukaza imbere ya kamera dukeye tumeze neza cyane no ku mutima dukeye na gafaranga avuga ati aleluya amen ari mari yumva ronote yes baravuga ngo rero reka dusezerere duta buriya se umushike ntituba turimo cyane ni cyongera nakaryoshye ni gahora mwita ntega gahora mwita kandi burya nyine ibintu biryo bibera nahenda mu mihanga retuzagaruka ubutaha nakubwira ko ushaka kwamamaza ibikorwa byawe watugeraho natwe tukakwamamariza cyane kandi amahirwe ubufite ugiye gukorana n'abasore Imana yasize yasize amavuta nta kukubeshya ngo nimba ushaka kugira burya nimba ari ikintu cyica abantu gukorana n'umuntu udafite icyerekezo akira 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 ushyire nabo mu rugo bazikomera neza gukorana n'umuntu ufite icyerekezo kujyana mu cyerekezo mvugira ngo amena umushoferi mwiza eh bigiye bamaze babiba ariko twe turi kubajyana muri business mvugira ngo business ongera ngo sike bivuga ngo akira ubukire akira ubukire ubukire ni ubucuruzi ibintu niba guhamafaranga cyane ubukire ubundi mu minsi mike uko ufite amave witi nkari yatugenda mu bwa yazahama kandi umunyumba bake bakize se nakuri ngo ibintu ngo bahereye ngo kubunyobwa none wera kuri didosi ucuruza didosi nakubwiye ushaka kwambara neza ukaberwa cyangwa se ushaka gucuruza ibishuzwa bya Made in Rwanda utabona twambaye ama jinx nayo nakorwa na Made in Rwanda na company ya Ifako 0788041 mu cyanya cy'ingandi masoro niho ushobora kubasanga nawe ushaka kurangura didosi ni 0788036802 ikiganiro cyari n'indi rushundi Bruce Melody ahigitse Mani Marite ku majwi ane ku ijwi rimwe uwiteka akomeze kubahira Tresor turagushimiye cyane mu kivandimwe umukire kano kadidosi kugira ngo nawe atazagira ngo hehe yakoreye ubusa akanga ku kamera biseruka kugira ngo aze kuza mu kiganiro muhuza business show ameze neza boss burya ko na boss ugomba kumaka kugira boss umwe kuri izi ngizi ntabwo ugenda abo mu rugo ubundi witeka barinde bye bye sawa bye sha